Akarere ka Nyanza ni kamwe mu turere 30 tugize igihugu cy'u Rwanda, kakaba kamwe mu turere 8 tugize intara y'Amajyepfo. Ni akarere kandi gafite umwihariko w'ubukerarugendo bushingiye ku muco. Imihigo y'akarere ka Nyanza ni 89, mu bukungu ni 49, mu mibereho myiza 20, mu miyoborere myiza n'ubutabera naho ikaba 20. Imihigo y'aka karere ya 2013-2014 iteye itya mu bibasha kugaragarira amaso. Mu rwego rw'ubukungu, mu buhinzi hari hateganyijwe guhinga imyumbati, ibigori n'umuceri kuri hegitari 33,050. Ibi bikaba byarahinzwe kuri hegitari 33,067. Kawa nayo yagombaga guterwa kuri hegitari 219, hakanakorerwa izari zahasanzwe kuri hegitari 1,453. None hakaba haratewe kawa kuri hegitari zirenga 242, hakorerwa hegitari zirenga 1,249. Ikindi cyari giteganijwe no kurangiza kubaka urugomero ruzafasha kuhira imyaka kuri hegitari 471 mu murenge wa Rwabicuma. Imirimo yo kubaka urwo rugomero ikaba yararangiye. Mubona hanga n'urugomero rugenewe kuhira imyaka ku gasozi, ni ibintu bitamenyerewe, ariko ni gasozi nta zindi ngufu zizakoreshwa, amazi azamanuka yijyanye. Rukaba rufite ubujyakuzimu bwa metero 19, rukaba rufite kandi ingano y'amazi ingana na metero kibe 1,820,000. Hakaba ari ahantu hazahingwamo ibihingwa twakwita cash crop cyangwa ibihingwa bizana amafaranga vuba mu mifuka y'abaturage, byiganjemo imboga n'imbuto. Muri gahunda ya Girinka hari hateganyijwe koroza imiryango 1,020, ubu iyorojwe ikaba igera ku 1,051. Niba inka ikibyari ikamwa litiro 5-6, kugeza ubu ifite amezi 4, n'ubu iracyakamwa litiro 3. Nk'itugira akamaro mu buryo butandukanye, ari amata, ari iyo fumbire, byose bifite akamaro. Ibi kandi byajyanaga no kongerera ubushobozi ikusanyirizo ry'amata mu murenge wa Busoro, hakanashyirwaho farumasi y'imiti y'amatungo n'iguriro ry'ibiribwa by'amatungo. Ibi byose bikaba byarakozwe 100%. Icyo bibasha kudufasha nuko dufite inka nyinshi muri uno murenge zikamwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika urabizi ko yatanze inka nyinshi, ubwo rero amata zikamwa yose bayazana kuri no kusanyirizo. Mbere bayajyanaga hirya no hino mu maresitora, nabwo ntibabona aho bayashyira kuko nta maresitora yakwakira ayo mata kuko ni menshi. Barahendwaga kandi ku buryo nta gaciro yabaga afite. Muri uru rwego rw'ubukungu, nubwo hari imihanda ya kaburimbo yubatswe mu mwaka ushize ku birometero 2.5, ubu harimo kubakwa indi ku birometero 3.9. Igice kinini kikaba kimaze kugeramo laterite. Tariki 18 Nyakanga 2014, ubwo akarere kamurikiraga abaturage ibyo kagezeho, iyo mihanda yazaga ku isonga. Biri mu bice bitandukanye. Tugarutse gato kuri iyi mihanda ya kaburimbo mu mujyi wa Nyanza, ifitiye akamaro uyu murwa uri mu mijyi y'u Rwanda iza ku isonga mu rwego rw'ubukerarugendo. Iyi ngoro imaze gutahwa, wahanda bari ikibazo kuko n'abashyitsi bazaga barinubaga rimwe na rimwe ko bazamuka kavumbi kabatera bajya mu minogo rimwe na rimwe. Mu rwego rw'ubukerarugendo ushingiye ku muco, badukoreye kaburimbo izunguruka iyi ngoro yacu, ingoro y'ubugeni n'ubuhanzi. Urebye rero abashyitsi twatangiranye bari bake, ariko uyu munsi bamaze kwiyongera ku buryo bikubye nk'inshuro zigera nko muri 2 hafi 3. Muri uru rwego rwo kunoza ubukerarugendo hano i Nyanza, aho bita mu Rukari, tuhasanga inka z'inyambo. Nkuko tubigwirwa n'umuyobozi w'akarere ngo ntizororerwa gutanga umukamo. Kimwe mu byiza by'umuco wacu dufite ni ziriya nka z'inyambo. Twifuje yuko n'icyo kirango cyangwa n'uwo mutungo wo mu muco wacu tutawutakaza. Twifuza yuko zaza zikegera n'ubundi hari urugo rw'umwami, abantu baza gusura urugo rw'umwami nkamize bagasura bakareba ubuzima yabagaho, bakareba inyambo uburyo zamutaramiraga. Twifuje yuko tugifata nk'igikorwa cy'ubukerarugendo kurenza kugifata nk'igikorwa cy'ubworozi busanzwe. Mu kongera ubwiza bw'umujyi wa Nyanza n'inkengero zawo, harimo no gushyira amatara ku muhanda Gasoro Kavumu ku birometero 4. Ibi bikaba byarakozwe 100%.
nk'uko uyu musore ucururiza kuri Forge abyivugira ngo aya matara yo ku mihanda yatumye yongera amasaha ye y'akazi. Mbere amatara atari yajyaho nimugoroba wasangaga abantu ari bakeya, yagezaga saa 12 ugasanga abantu bagiye mu ngo, ariko amatara agiriyeho bigaragara ko abantu ni benshi muri quartier mu masaha y'umugoroba. Fashe nko ku kigero fatizo mbere amatara atari yajyaho nafungaga saa 3, hagiriyeho birumvikana yuko nongereye amasaha yo gukora ubu nko ku kigereranyo mfunga nka saa 6. Ibi nanone kandi bijyana no gutaka no kurimbisha umujyi wa Nyanza. Ibi tubibona ku nkengero z'imihanda ya kaburimbo aho byakozwe ku birometero 2 ari nabyo byari biteganyijwe. Ubusitani bwo bwatewe kuri hegitari 2, hari hateganyijwe 2 n'ibice 2. Ku birebana n'imihanda y'igitaka hagombaga gutunganywa ibirometero 36, ubu hakaba harakozwe 33. Ibi kandi bijyana no gutunganya amateme mu mihanda y'icyaro. Aha ni mu murenge wa Busoro. Navaga hariya nkaza aka kagare nkateruye ku bitugu, ubu nsigaye nkapakiraho umuzigo nkazenguruka nkajya gucuruza hariya mu idunesi mvuye irushoka. Ubu ngubu jewe riteme kuba riri hano numva ari ibintu byiza binarenze ku byo nigeze kubona. N'ubwa mbere nanyuze hano ngenda ku igare, nta kindi gihe byigeze biba. Turambuka tukagera hirya muri Ruhango, urabona ko no muhanda utari nyabagendwa ubona imbere, ariko urabona uragenda ukagera ku ruganda rw'imyumbati, uruganda rw'imyumbati ruje kugura imyumbati, baca muri kuri ano mateme ukabona ntago ari ngombwa kwirirwa bazenguruka ahantu bajyaga bazenguruka hari ibirometero byinshi. Ku bijyanye n'amazi abaturage bagombaga kuyahabwa ni 23,811, abayahawe ni 23,471. Ubu abaturage bakoresha amazi meza bagera kuri 57.9%. Amashanyarazi yagombaga kugezwa ku ngo 3,900 agezwa ku ngo 3,594. Ubu ingo zifite amashanyarazi ni 13.6%. Hari hateganijwe kandi guha akazi abantu 6,000, none abagahawe ni 7,985. Natangiye mpinga nyine duca amaterasi, habaho icyo bita tashe simple hakaba na tashe double. Tashe simple ikorerwa 1,000, mugiye mu cyo bita double nibwo mwandikirwaga amafaranga 2,000. Nanjye ntabwo nigeze nkunda kubona simple, urebye nabonaga double. Ikindi cyari giteganijwe kwari kubaka uruganda rutunganya umuceri, uru narwo rwarubatswe. Tumaze kuyinstara, turimo turaka ibyangombwa byo kugira ngo dutangire gukora, kuko twari twamaze guhabwa ibyangombwa byo kubaka, ariko tugomba no guhabwa ibyangombwa byo gutangira gutonora umuceri. Imisoro yagombaga kwinjizwa igera kuri miliyoni 520, ariko iyinjiye ingana na miliyoni 457,999 n'amafaranga 741. Amaterasi y'indinganire yagombaga gukorwa kuri hegitari 500 akorwa kuri hegitari 642. Hari hateganijwe kandi gutera ibiti kuri hegitari 1,203, haterwa hegitari 1,371. Mu mibereho myiza kimwe mu byagombaga gukorwa no kubaka ibyumba by'amashuri 50, ubwiherero 76 no gusana ibyumba 21. Ibyagombaga kubakwa no gusanwa byose byarakozwe 100%. Hagombaga no kubakwa amarerero y'abana 2 mu murenge wa Busasamana, akaba yose yarubatswe. Ikindi cyagombaga gukorwa no kubaka urwibutso rwa Genocide rumwe rw'akarere ka Nyanza. Rwarubatswe rero 100% runashyingurwamo. Twashimishijwe no kubona aka karere karubakiye abacu urwibutso rwiza nkuru nguru. Muri uyu mwaka abo bose bari hirya no hino niho twabashyize mu masanduka mashyashya. Bijyanye rero n'isanamitima, abo bacitse ku icumu aho bari bazi ko abantu babo bari ahangaha heza hameze gutya, nibura bazajya baza kuhabibukira bavuga ati turabasanga ahantu hameze neza. Bituma ubwabo bumva banezerewe bishimye, byabagaruye morale. Hari kandi hateganijwe gusana amacumbi 20 y'abarokotse Genocide, hasanwe 23. Nabanje gucumbika ruburiyi nkajya nyibameje undi mbonye igiye kungwaho rero aba batwubakiye imitugudu. Baravuga bati wowe ntuzajya hakurya tugiye kubaka hano uzajyamo. Aho nyine narindi ntabwo nagohekaga, ariko ubu ngubu bampereye hangaha reka nukuryama hari n'uburwayi ndwara nkumva nta kindi, kuko umutima wagiye mu gitereko nkumva merewe neza, n'ukuri Imana izajye baha amahoro
bazaje Imana ibaha umugisha uti yarabashimye uti n'Imana aho iri irabizi Kagamuri yazahorana umugisha n'ingabo ze. Ikindi cyari giteganijwe nuko abavyeyi babyarira kwa muganga ku kigero cya 75%. Ubu byagezweho 100% kubera ibigo nderabuzima byongerewe. Ikigo nderabuzima tutarakibona twajyaga kuri centre de santé ya Kibirizi kuko nta murwayi wabashaga kuhagenda n'amaguru kereka gutega moto kuva inahangaho ugera Kibirizi kugenda no kugaruka n'ibihumbi 3. Ubwo rero inshuro nyinshi nubwo twabaga dufite ubwisungane mu kwivuza ntago twabukoresha. Twayaga ku ivuriro ryigenga riri hariya muri aka kagari nyine ka Mututu bikadutwara amafaranga menshi. Byaradufashije kuko umubyeyi arafatwa n'inda akihutira kuza hano ikibazo kigakemuka. Nubwo ubwisungane mu kwivuza mutuelle de santé hari heteganijwe 100%, ibyagezweho ni 68% gusa. Kurwanya imirire mibi mu bana n'undi muhigo akarere ka Nyanza kari kihaye. Ibyari biteganyijwe byose byarakozwe. Imirire mibi igenda icika, tugendera ku mibare twihaye, ubundi no kuvuga guca burundu imirire mibi cyane cyane mu bana bari munsi y'imyaka 5. Ubu rero muri gahunda harimo gutekera mu midugudu, harimo guha abana amata. Leta yashyizeho gahunda yo guha abana amata buri kwezi. Dufite amata agomba kuza ku kigo nderabuzima afasha abana bafite ikibazo cy'imirire mibi. Icyo gihe rero iyo ayo mata aje bayaha abana buri munsi. Uwinjiramo abari mushya ariko ntawe wagiyemo ukomeza kugumamo. Uko tugenda tubaha amata bagenda bagabanuka ku buryo ubona yuko ari amata baduha buri kwezi yagiye agira umumaro muri abo bana ndetse no kubigisha ababyeyi babo. Hari ababyeyi bafite ibiryo ariko ntibamenye kubiteka, tubigisha guteka indyo yuzuye rwose. Icyo tubona nuko imirire mibi iri kugenda icika. Ikindi cyari giteganijwe ni ugufasha imishinga 10 y'abatishoboye ibyara inyungu. Mu mwaka wa mbere baduha amafaranga bakurikije mbese ibyiciro by'abagenerwa bikorwa nyine by'abantu batishoboye b'icyiciro cya mbere. Nyuma tubona ko ayo mafaranga tumye tuyakira gutyo tukayirira gusa nta kintu byatumarira. Turi abantu 209. Buri munyamuryango wa koperative Tugane Viziyo yagiye atanga amafaranga umugabane shingiro 71,000. Turayateranya dushaka ubufundi atwubakira iyo nzu twayubatse kugira ngo twiteze imbere. Iyo nzu tuzaye twibyaza umusaruro. Ni imiryango 4 murayibona, akagari tugari 4, akagaru kwako. Ejo tuzahurira Nyanza kujya kurangura ibicuruzwa. Ushaka ibiro 5 tukamuha ukuvuga by'umuceri, ibishyimbo, ibintu byose bitandukanye. Ukeneye agasabune kamwe, umuti w'isabune cyangwa se karito tukamuterura tukamuhereza. Ubutaha ni mugaruka uzasanga ducuruza dukora neza twaratangiye kwibyaza umusaruro nta kibazo. Mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage habamo no gutanga inguzanyo muri gahunda ya VUP. Bakwishyura akagurizwa abandi bityo. Ayari ateganyijwe kwishyurwa ni 1,413,91,668. Ayishyuwe ni 1,378,728 n'amafaranga 48. Nabanje kwaka inguzanyo ku giti cyanjye ndayikoresha nyishyura mu gihe cy'umwaka. Nyuma y'umwaka naje kwishyira hamwe n'abandi bantu 7 baduha inguzanyo ingana n'ibihumbi 525. Hari mu rwego rwo kungura ubucuruzi bw'inzoga. Iyo nkora mverisa kuri sako birazamuka nkafasha abo mu rugo, ngafasha umutware mu rugo, kandi bikanagukangurira gukoresha amafaranga y'inguzanyo kugira ngo nawe ufunguke mu bwonko ubashe gukora. Mu miyoborere myiza n'ubutabera, kimwe mu byari biteganijwe ni uguhugura abantu 400 mu ikoranabuhanga mu itumanaho ICT. Hahuguwe abagera kuri 480. Kwigira hano byarakamaro mbona byamariye kubera ko mbere kugira ngo wenda ujye kwandikisha nk'ibaruwa ari amafaranga agomba kuba. Ariko ngubu ayo ntabwo nakwirirwa nyatanga ndabyandikira. Tubona ahantu washakira amakuru kuri internet ku buryo butandukanye. Shaka kureba wenda akazi kasohotse cyangwa se n'ibindi. Mbere hano muri Busoro nta hantu washoboraga kubibona, ariko ubu ngubu iyo uje hano kuri BDC bashaka kukwereka imbuga zigiye zitandukanye ukarebaho. Hanagombaga gushyirwa za televiziyo ahantu hahurira abantu benshi, izashyizweho zikaba ari televiziyo 29. Hari hateganijwe kandi kubaka ibiro by'imidugudu 50, ubu ibyuzuye akaba ari 25.
ibindi biracyubakwa. Twibumbiye amatafari, buri muturage yagiye atanga amafaranga umusazi w'igihumbi, tuyatanga mu byiciro bitatu. Ubu tukaba tugejeje aha ngaha nyine tubakona duke dusigaye tuzatunonosora mu gihe kidatinze kitarenza amezi 2. Umuyobozi w'akarere ka Nyanza aragira icyo avuga ku mihigo y'uyu mwaka muri rusange. Twe twifuza ko ubundi imihigo yose twajya hejuru ya 90, ariko nyine kubera impamvu zitandukanye hari imihigo tutabashije kugera kuri icyo kigero. Aranatubwira icyo bazibandaho mu mihigo y'ubutaha. Turashaka kongera imbaraga mu kugeza amazi meza ku baturage, kuko ibikorwa byose bikenera amazi, ndetse n'uwashaka gushora imari azakenera amazi meza. Abaturage b'akarere ayobora Bwana Murenzi Abdallah arabagezaho ubutumwa muri aya magambo. Turabasaba yuko twakomeza gufatanya nk'uko bisanzwe, umurava bagaragaza mu kwiteza imbere dukomeze dufatanye, kandi tukabizeza yuko ijisho ribarebera ku rwego rw'akarere tuzaguma kureba icyerekezo gikwiriye twafatanyamo, ubundi tukabahamagarira kutuba hafi no kuduha ibitekerezo byatuma turushaho kubaka akarere kacu.